Yanze umuntu mvuye ku misiyoni, ntabwo nanywa ku gasi uyu munsi ko tugende, ndashonje cyane bya nyabyo. Nona byagiye hera Kadugi, kandi kubyara benshi nkibagirwa n'amazina, nibyo niyo mboneza. Kadugi, byana byagiye. Kadugi, mbyirinde na n'ubundi. Papa we! Siko ndi no kureba hatinze. Papa! Mama yake. Ma! N'ubundi n'ibiyoka biri kugonga mu nda na rwambundi nabwo rwagiye, kandi umuntu yarashaje arimo kuri biriya bikabutura bye. Umuntu arabigenza utera nta n'inyoni. Mana yanje, nta n'inyoni irimo. Si umuntu ibintu sinzi ukuntu sha. Deno na nuko ababyeyi bacu ntabwo bari bazi. Wari wajya kunyaragura. Ikibazo kujya kinsubiza uko uvuga kirimo harakinze da. Ubundi abikora utemaye. Ajya handi kwa urufunguzo rushiraga mwana. Genda urabera ku ibuye hari igihe hariho yarusize hasi. Kamena yicaye hano nawe. Amabuye si sawa uri kugenda wagira ngo ngiye muze jewe ndagenda gutwara mu nzira ko iki kibarura ntabwo uzi no kugishinga. Nagiye muranywa nkeya, ugiye kurenga mu rugo uranywa nkeya ukagira ubu nuko nubundi uri kumara inzara ukagira uranywa nkeya. Barebare. Ntabwo uri kumwiza udashoboye kugira ngo ntabwo uri kumubona. Kumubona se mu mazina? Ntabwo wamufata sinabona atagwa. Ngwino wicare. Ayiwe. Wazi ko mureba koko byose. Ayiwe. Tobayo wicare. Arapfuye. Arapfuye. Uri kwicara. Waza ukicara? Ugiye kwicara hanze, ugiye kurinda wicara iyo hose uri kujyanayo. Ndekere hano. Cyane iyo hose wabona dore kandi narakubwiye. Nuko ye waza ugakuramo imbuto cyangwa ugashiramo n'amazi. Nguriye maze gusaza. Ayiwe, koma meze utera. Uzana ibitugu. Yeee. Ntabwo yishoneye hari wazana ibiryo. Akomata. Uzana ibiryo. Nuko ye, nuko ari dore we. Wari kuzana ibiryo ra. Ibiryo biri. Yakubwiye ngo yahashe. Ahaje si wowe wakwirirwa mu rugo uri gukoramo iki? Nubwo mu gukuramo iki nasi ujyana ibiryo. Jewe rwose niho mvuye ku misiyoni, papa nkamusanga ku kabari yasinze. Hereza hano, hereza hano, hereza hano. Mute ushaka kunyica ntabyo ushaka. Atagikora, atagikora nta n'ibiberi yazana. Yebeserezwema ntigamire sindagana kwiyobera. Njye niho mvuye ku misiyoni, papa nkamusanga mu kabari yabuze, wambwira ko Yabuze utagusigiye amafaranga. Kaze nkuzanire ibiryo. Batuzanire ibiryo. Ubu noneho ubwo uri kwiwosha inzoga utanariye kugira ngo bigende bite? Tuzazibabwira. Njyewe ko mutari kunzanira ariko noneho Fa kukarumanga. No, no, no. Ariko Yamunzanire byananira. Imboga zirihemo. Nayishizemo none sinzi ukuntu bya. Imboga zirihe? Turabura umanga cyangwa biragenda. Wajya uwo mutima rero uragukomeza mu nda. Hereza n'urwo rubyarirana urwo rugo. Yonyine. Muhereza ariko nawe. Nagusubiza ku kabari aho mukuye. Hari uko nagutetse. Ariko Nagusubiza ku kabari. Nagendeye saa burije burakeye umunsi uciye ikibu hano umwana uri muri uru rugo umuntu arabigenza atera ndanashonje mvuye mu kazi reka da barumamye hari se bakinguriye hi Kidama niko Kidama Kidama je Kidama Kidama ya muhungu wanje Simana we Yakinzanitse ngaho ndi ko hano mufite ibijumba bareba ikijumba hano akabara kenya akabara tegereje aha rakomeye habaye ku rutara kampigira aha aho ndaharura. Eko biregetse ahubwo ko yawe. Ya. Tagahekenya. Iyo ndabona bari kuza kugira ngo bagiye kuvoma bandi bakaba bagiye gutashya. Ko rero ikijya cyokeje nanone. Nabyo bari umusirimu. Kidama. Yarabuse mbe nicaye mbe ntegereje. Uriya mu kanya baraba baje aha. Uriya bagiye mu kazi. Wareka kunyariza warwanya. Niko yahaje wajya ibyo agize. Umutima utawujya wose urebye. Ibintu babijya gute? Bagiraga bate? Mwatangira mukanabita. Watoragura ibi ari guta. Yeje kuzana imboga. Ubuzima bwanyu ntabwo kujya. Imboga si wazihaje. Aya misima byonyine. Wazana nabyirira. Wagize amahirwe sinatetse ibijumba nagutekeye agatima none uri kwibaraguza. Zubundi pa watanga amafaranga tugahaha. Ako ibiryo. Watanga amafaranga tugahaha. Ariko uriya wanabigurishije buriya. Ndabizi ko niba waba ufite wabitetse ntabyo wampa. Yewe muzehe mukuye njyewe misubiramo. Musaza muvanye aharangiye nimvuye ku misiyoni. Musanze yasinze. Wajya ku gatsima bakadugira batari bazi. Mashati mwana wanjye mashati. Ibiryo ntabwo biryoshye mwene. Ikibazo rero. Rero uko ntabwo mbyikora ariko bino ntabwo nkibiribye si wari umwe ugera yindi nyiribye. Ajya ngo batetse ibintu by'ibimatera bazana ku masaha. Ubu amafaranga yo kurya muri resitora. Ibintu bimeze nk'ibintu. Hey, hari kakanyara. Ibintu wowe wabijya ibingiye. Hereza. Ubanza uduke abayanza n'utwishe. Cyane. Ku isosi yarira haza nyuma si byihore. Kariya gatsima katanga n'uwara padiri yaduhaye mbese ngo muri kugira ngo. Amafaranga yo kurya muri resitora. Arakenda akabikira umwana wawe. Wavuye mu kiliziya. Ubanza abayanza n'utwishe. Ngo guhazwa ngo kugira ngo wahagirira mu kiliziya. Uje no guhagirizwa. Wamuganye ntawahagirizwa. Ntiwahaze ntiwagiye. Mbese kariya kantu padiri kariya wirira urunini. Ubu kiriya kuwandeba. Wewe rero wewe. Yo guteka ibiryo ukateka ibyo byinshi. Nabigurishije buriya. N'abana bawe bakadugiri n'abandi. Warangiza ukazana tuno tubiri aha ngaha. Sha. Ndagwetana ndagatora rukara. Papa ubundi wa turiya tuntu waturya. Ukajya uri kumbwira ngo reba ukuntu wasinze. Rero usanze ibiryo ntabwo wakubisubiza. Ntabwo wakana ngo bankubise. Rero ntoragurije nemera kujya muri resitora. Ubu si uyu wasinze kuki tubona yandenze amatwi. Uragura. Ngaho mwoshe. Wasa ni Nihe mwoshe. Papa, papa rero nawe nta byawe. Umuheto ko washaka. Ndagacira ku nyoni, ndagukubise, ndagukubise, ndagukubise. Mawo. Nawe nawe rwose. Ushaka kurwana. Ushaka kurwana. Umugore wa Wakubita umuntu hariya. Dore ngo ufashe agacuma batakamena. Kandi agacuma kawe uragakunda wakise n'izina. None, jewe se, raje jewe ndakubitaga nkakubita. Ushaka kurwana. Ngaho. Si wowe muri no kubimena noneho n'ibindi. Reka kwizengurukaho nyine ngaho bikora. Umva, jewe ngiye gukubita umuntu rero. Kubita umuntu. Ngo kubita umuntu nyine mwoshe, mwoshe, mwoshe. Jewe ngiye gukubita umuntu. Noneho kugira ngo nambereke ko Wagikubita bya nyabyo. wari wakubitwa n'umuntu. Ariko wabona bari Wagikubita bya we nyabyo. Kadugi, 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 muke Dugi, Kadugi, ukavume Akadugi ari he? Wamuhaye kusaba bwayi ukumwabiza ukumubaze. Shaka kugira bize Ibibura byana. Dukubite umushenzi mugiye. Reka nkubwire. Atahe. Mawo. Umukubita agende. Jewe, jewe, jewe. Ikintu ngukore. Tondaga, nditondaga jewe. Nkora inzara irangije ndi bya nyabyo rero. Nkora muzehe nawe ntabwo akazi. Ariko Ntabwo akazi nawe. Gukubita n'umuntu inzara. Nshaka kuzahamagara umudugudu akampa uburenganzira. Njyewe uburenganzira bwose Kubita ndabuguhaye. umuntu, umugore nkamukubita. Ariko Mawo wari wakubitirwa mu rusengero ngo ubibone. Wari papa. Wari wahakubitirwa. Hariho n'intambara y'ibiryo. Hariho n'intambara y'ibiryo buriya. Ubundi nkawe. Njyewe kuri musozi ndakaze barazi. Barazi. N'ubundi ntiwazana amagara. Ubundi nkawe uri mubi. Urwego n'intambara y'ibiryo. Abagore bazima kazana isahani iriho ubusa. Byanara ko biri kwinjira ntibiri kwinjira mu mwobo. Bizakwica wowe bibyaraguye byinshi. Ntiwanze ko tuboneza. Barashonje, barashonje. Byaraguye byinshi sishaho. Niko sha. Ko mwoka ry'ihene mwe bikuza bwinjira hano gusuhuza ngo abantu. Umva muze hano. Ariko njyewe kubita umuntu ariko. Jewe se. Asa ni kubyiga uramuku. Muri. Yesu we, abazimu barapfuye, ninde wababwiye ngo mugire ibyo muducure? Saba icyenyeri. Bapfa kurera. Nukwibuye aho hantu turushiraga warubuze. Cyangwa tuyitobagure nayo, tuyitobagure. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Nta n'imicanga. Blood of Jesus, blood of Jesus. See my head, they go inside this. Nta micanga irimo. Nzawugorera. I want problems always. Ahubwo niba bari bakinguye umuntu atorotse amazina. Nawe yahekeye. Uzongo wakonugena n'ahamagara. Musohoke he? Wagiye he? Ko mwiriwe hano. Mwe hano muteye muteye. Mvunira. Oya. Nukuve mu rugo ugiye guhekenya gusa ahubwo kukinguye. Mera ni yari he mama wawe? Hari ufite urufunguzo. Usagiye he? Gira hano. Urabaraho nakundaga kunywera kuri ka kabari. Ihute. Ibintu bisigaye byarakaze umuntu inzara isigaye iramuka. Ihute ndaje. Ibigendanye n'ibyo kurya n'amasafuriya n'ibibiriti n'imyunyu n'ibyo byose nzabibaza cyanyo. Simbonye amasafuriya mwayakombye. Ubu nje Kadugi noneho murambwira. Genda uzane ibiryo nirire ngutire iyo mvuye. Yesu we uri ibi. Reba ukuntu iyi sahani. Mwayoge. Ngaho ndebera simwa. Izi si ingaruka zo kutaboneza. Ngo iki se none nimba utaraboneje ku buryo uzaza urajya wenyine? Genda ushaka ibiryo aho ngaho, nta bintu. Ibiryo ushiramo niriye. Reka nkubaza akantu gato. Umva, mumutware gakeya. Igisafuriya nasizemo uduce umutsima n'imboga wagishize. Umva kadogi. Mashawe urasize. Katumuhe umurimo, agenda genda uzane ibiryo ushyire hano tujye. Urusafuriya rwuzuye. Uzane n'ibindi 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 n'ibindi, uwo bikaye isafuriya yose tumenye ngo bi Kadugiri ndari. Bishyizemo. Hano si uwahashe niba uri kuvuga ngo baterekere. Cyazana ibiryo umuntu amanze yirira ukubona. Nasize mutetse njyewe nansanze n'isahani mwayoge. Wari ugiye. Ngwino suka hano sore mbere konya. Niba muri kumva mukuze, mwazana abagore bakaja barabatekera. Iduha amafaranga tuje muri resitora naguze. Umva, uzana umugore nawe, uzana umugore nawe, uzana umugore ko nawe akazana ahangaha. Rero mukora. Umugore. Ubundi nicyo ngukundira ndanakongerera. Njyewe ngiye kwivumbura cya kibanza mwampaye, ngiye kwivumbura, ngiye kukigurisha niba n'iry'itanu njyewe, ariko njye ngo ibyo kurya. Aba baja baba bahaye Isanduza yujuje. Umuntu yanyura hano. Tureba hano ku idirisha niba umuntu yahaca. Contera urareba. Mwana taho. Ego. Harakinze hose, reba ukuntu wabigenza agahorana makinga. Komeza undishe umunyangano itari inkingi cyane, wenda kuri harakinze mwana. Isuku ukora turabikora. None yaguze inusu, yagurishije bunyakasha, yagurishije hahandi y'abahandi. Kubera yahagurisha. Aragira ujana turaringaniza. Iki gisaza gisindaga gifite n'ubwenge. Gukoraho. Oya, agasaka. Nasi nje ndi gukoraho mwana. Arayafite mwana, kwera kwera. Amafaranga mfite uko Nawe warahindutse. ufitanye amabanga zana aho cyangwa uduha amafaranga. Niba mubyanze mubyibare, turabwiye ngo afite amafaranga none mu rukundo. Rero mwana, ntabwo nabura byose. Byose. Akagasa nakaza kizana akagasa. Dore n'ubundi mufuka tutakozemo. Umugabo N'amafaranga yaduhe neza musoza. Ngo muze ngo ncururuka ntagira akakwaka. Akawunga kashize. Aya muri kubaza ngo- Yamuzana. Ma imibiryo niriye. Muri kubaza. Imibiryo. Zana umuntu ajye. Nanjye nshaka Ubu uravuze ngo mu musaka afite amafaranga nkibi. Zana tuje guhaha. Mwana bivuga ko umutubwe ngo tumushake nta n'amafaranga. Kandi nta Yagurishije ikintu si uri kuduteranya Reka nawe. kumubeshera muzehe na musa ni imboga. Ntabwo ndi kumubeshera wa kantu. Kubita mu mpanga. Jewe nari mvuye ku misiyoni. Muzezana amafaranga, birahindutse, zana amafaranga niba bitabaye ibyo. Ntayazane nawe nakugirije guhabwa. Wagicuca ntanda koko narangwa agiye kuguza amafaranga. Amafaranga. Amafaranga Tuje guhaha. go kujya. Ariko mwabana nabahaye ahantu. Zana abo wabahaye ku sarabwayi, zana amafaranga umuntu aje kuguhaha. Kandi uri no Abahubatse. kuvuga ngo urisubiraho. Abahubatse ni bangahe? Mwaba mubizi. Nda amatafari nuko nayabumva. Ngo bagiye kwisubiraho. Ntibyabumva. Amatafari. Ngiye kubaka inzu yanjye, nje ndateka agasafuriya kanjye. Ziba. Inzara ya ako gasahani, nje mumena agasahani kanjye. Umva. Nje ngomba kuba Ukeneye amafaranga yo jyenyine. guhaha, reka gusa. Nje amatafari ngeze kure ndi kubumva. Reka mbacire umugani. By'imigani, uzana amafaranga abantu. Umugani baragujyaga. Abantu babahaye. Babonye nariye kawunga yonyine, nta mboga. Kera bacaga imigani bicaye ku ziko, bari kotsa ibigori, bari kurya amanyama, nawe ugiye guca imigani. Abantu babahaye itarano barikoresha. Ubwo ni umugani. Bamwe barikoresha, abandi ntibarikoresha. Uzana amafaranga umuntu aja kwihahira, ureke. Ubundi araribika abwira. Ariko asebya ntiyabacyo uri kuvuga, uzana amafaranga umuntu aja kwihahira. Nararibitse ni rimwe, nta kintu ryongo. Kubaka inzu yanjye none nabivamo, hari muzehe ni igisambo, hari mere nawe ni igisambo. Uri igisambo wagahera. Ngubaka iyanjye. Narateganyije ko wenda nje kiriya kibanza nazakubakamo nkateganyije. Uri ntabwo uzashiraho iki si wa mwana we? None reba muri no kutwiba ibyo. Naho ajya kuhagurisha. Bamwe. Bonjewe na n'ubundi. Ibyana nahaye bikaba imburamumaro. Nje ntabwo nari nubaka ndanahagurisha. Jewe ngiye kubanyaga. Ndahagurisha. Nge nizere ko muburanyaga ntarimo amatafari yanjye. Genda abanyaga. Nje ndahagurisha. Ndakoreye. Mwicane musukanire iyo murasukanye. Tugende tubiganire mu nzu we. Muzane ibyo kurya rero. Mugume hanze mwabyana. Ariko Koko kadugire. mutuziraga buriya mudupfaga iki na? Mugume hanze tubiganire. Nose n'ibyo bijyo ntabihari wenda ngo tubimenye. Tujye kubiganiraho. Ntabihari. Tujya kubyiga. Cyokora uyu munsi uteke dungu. Ubwo murakiye. Aho ndari. Mawe! Kugira ngo mwatetse. Se Melania yagiye he? Melania! Mawe! Ese yarari hafi hano? Ese yarari he? Nakumureza abasiga kurwa mwirwa. Genda umushake vuba. Umuntu azajya abasiga kurwa murangiza inzu muyikinge muyigaze. Amatungo asaga hariya. Oya. Musigari karagenda. Umuntu ajya n'ibijumba bijya mu rugo bihari mwa. Kumbe ngiyo atari we. Se ko ingufuri igira ifunguzo eshatu. Izindi mwazigurishije mwaraziriye byagenze bite? Melania! Mawe! Mwatetse? Isafuriya iruzuye umuceri, inyama, amafiriti n'ibigori. Reka Tomase ntahekenye ibijumba. Ego ko mana yanjye abazimu baje. Reka nyine. Ibyo ni ibiki ndi kubona muri kure? Nga muranyiriza hanze nyine ndi kukumva nyine. Ayo, si wajyanye Wakoze rata ndagushima. Byo kora aha. Ariko kida wari wagiye? Yabaye no hasi. Muvuga neza. Igihe naziye nkaba naheze hanze y'inzu. Uje kutubaza urufunguzo kuzi ko mvuye mu kazi wirirwanye na kitamage wawe hano. Urukumbaza urufunguzo ngo ngiye noneho ngo mfite urufunguzo nkahera hanze y'urugi. Nzoze ndi gukomanga urugi mwaruta nanjye. Ariko ma njye simvuye guhinga. Kidari ntinamubwiye ngo tujane akanga kananira. We hano uyu mwana wawe murananiye. Reba ukuntu ibijumba byanje mumaje kubigira. Ariko uyu mugore njye arananyobeye. Aha wakanye ubujumba ndi wange. Umugabo uri Ekura. Kinacyo. Umugabo uri akora ibyo agomba gukora niyo nahekenya amabuye. Ariko njye nari nisondera boneka njya kajumba. Dore guhera mu gitondo mwari mutera. None kore byo bihera kugira ngo ntaba ndi kuriye. Ako papa Gida. Uri kuvuga ngo urufunguzo sinari narasigiye Kidari. Tukurusha munsi y'ubu. Wasanga ari na papa waruhisha. Aruhishaga na mu kandebe. Asa mvuye mu kazi mfite ifunguzo iki cyara se ikipara. Yosha kunsaka kuza mvuye. Wene nyoka ko mwaseye mukinguye. Kunsaka unsaka go. Uri kuinterview nakinguye. Bakora kazi wewe. Tujya gushaka ufunguzo. Haguruka vuba. Cyane kugira ngo ibyo bijye bijye wenyine cyangwa murabijya byakoze. Genda. Ntabwo ndaza. Ntanabica. Kizampitana. Genda. Warwana rumeze nk'iminsi y'imvura. Rura rero. Madamu, urugwana mwirirwa na hano uzi ko nirirwa mu kazi. Ibintu nkora dore nkubise n'ibi. Ukureba uraceceka. Si wowe wagwibyariye se? Ko mwese muhuye. Kumutoza umuco bikunaniye. Ni mwese murahuye nsanze muri kuguturizwa rero ukuntu ibijumba byanje mwabigize. Twabigize se no Sinabinze ndi kwirirwamo nje nyine nta n'umukozi uri kugenda ukagenda iyo hirya ugasinda ukajya no mu bandi bagore. Ntawe ko nsize hano se. Byaramuhinguye. Ni biki kandi uyu mugore azanye mwaya makuru kandi. Eko meza ajya ngo cyo genda. Sindi buve hano. Sindi va nta ndafa hano. Kandi rero ibintu byo bajya bavuga. Wari wabona umugore wakubise umugabo. Namba ijambo rugiye Umva. Mva mugabo. Umva. Kankubwira. Umbwira iki? Umugabo umugore wakuba umugabo nkawe. Yaba yisuzugura. Reba zanda zibaga ziri hara uwirirwanaga nazo. Wa mugore wa hariya kwa Ntuza. Kwa Sebikenyeri. Ntimwirirwanaga. Nana ngo ngaraje. Reka nkubaze. Ngo uri kumbaza ibiki? Hari wagira ngo sinzi icyo ushaka. Cyangwa uri kubona nahindutse. Wanahindutse wariye karungu ntiwareba. Byagenze bitera. Zanzoga si wirirwa guri kwihosha harahi. Nzoga si nzoga hari umugabo utanywa icupa. Icupa si uraja kunywa icupa nta n'amafaranga. Urabona amamvuye mu kazi inkweto nayihengetse. Nayihenguye urumva. Banemere kujya kunywa agacupa rero. Ubwo rero Reba izi nkweto zanapfumutse munsi y'ibirenge, ukajya kunywa inzoga nta n'inkweto nambaye. Ubwo se ejo wavuga bundi ko uri umugabo? sinakuzaniye inkweto. Ziri hesi izi ngizi zapfumutse munsi y'ibirenge wagiye gutoragura hariya Ubwo hirya noneho nizo ubwo nzanye. bishatse kuvuga ko urancika noneho buriya. Nakigendera, watungwa n'umugabo sikora guhahira. Ukigendera. Ngoda. Bakagenda sibwo ibyo bintu mu by'ukuri ibyo bintu bya ahubwo se kamubaza wenda iyo ugira ibyo umbaza ukabimbariza wenda no ku buriri, ariko wamanje no kumanira ibyo nkora. Ku buriri si uko uburiri waje Nyine ku bitari. buriri nyine si ubizi ko abantu baganira nyine bagahuza ibiganiro neza. Sinsanze uri kuguta ibijumba hanona. Aya ndashobora kandi ngo watetse neza umuhungu Hari wanjye ibyo imfura yanjye wampaye? Kidamaga yambwiye ngo Uri kuvuga ngo natetse neza. Ngo bya Hari birere ibyo nahaje wampaye. ejo ngo watetse. Yego rero. Sateye ate kandi? Nta nababazaga da. Komera misatsi. Yego rero, none se ko muri gutongana ra? Ntabwo turi gutongana, turi kuganira, uramenya. Ah, ah, mba. Jya kwivanga mu by'abagore n'abagabo uri umwana. Mvuze ngo mwabuze. Se Mwabuze. guteye kuje udashuhuje, ubwo ari ukutwumviriza. Anze mwabuze ngo urufunguzo ma. Eh? Mvuze mwabuze urufunguzo. Urufunguzo ngo nari utari uwa hano, ibyo birakureba. Mvirana ndebera. Iyo si Oya kandi nyo ritoraguye. Ese ko ndi kumubona gutya ko ari igihe cyane cyo kwantuza? Kambaje. Ugitoragura urufunguzo gusa wowe rutaye ubwo. Reka urufunguzo nari narusize munsi y'ibuye, wasanga ikidari wagiye kurukuramo. Ubwo ni kwa Kidamu ngo warutaye. Urutoraguye hese? Konze ko ikidari ari icy'intamara. Se Kidamaga se wa ya mfura wa muhungu wanjye. Ah, yego rata. Ubwo yari ari muri ya magorora ari gukindurana ari Kandi namubonye mwa. Turebe uko urufunguzo ukuntu rusa. Turebe. Mamaza mwami w'ijyo. Ibi biryo biri mu nzu zawe. Biri mu nzu ni ugukingura Tujye ko gufungura maze turebe nimba Se kuri no kujya ko wahaza ushaka ibyo byi. Shaka ibiryo. They give me Urwo rufunguzo wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Amabwiye rero. Nimuza n'ibiryo nanjye nabaheze urufunguzo. Ndarufite. Ai nkata. Ibintu byose by'iki gihe ntako. Nanjye ndarufite da. Ndabibahereza. Urwo rufunguzo. Mujye ikibazo njye ndabibahereza reka mwanze mwampereza ibiryo. Nonese ndabibuka ntafunguye. Udafite amenyo se. Uri gusiga aho wicaye. Reka turebe urwo rufunguzo. Uri gusiga aho wari wicaye. Ugusiga aho wari wicaye. Sana turebe. Eh? Sana Cyane turebe. cyane ufite Sana turebe imeze. Amabwiye rero. Reka njye kukuzanira ibiryo ariko. Hari ndi kubona nashonje. Turashonje mwana za mwana. Umanza nkajya kunana ibiryo. Iyo ubizana ahandi nkaho ukazana isahani yuzuye nanjye ndabahereza. Kandi hakinze. Mbahakinze bihanganye. Tebera. Ibijumba byanjye pu. Ubwo se kandi urutoraguye. Byaraboze Icyo ibijumba rutoraguye mu nzira. Buriya nibyo bari kwahira ingurube gitoraguye. byanjye. Ubwo mugenda. Ingurube gitoraguye. Amabwire. Ubwo mugenda. Njyane yongeza. Akoze wagira ngo wanatetse n'ibintu zara n'umuceri. N'ibiharage nyine byose Ekona ziri hano. n'ibishimbo hano hasi. Ego jambo n'abantu b'abarengwe. N'ibiharage byose nyine birahari. Ntazo. Ariko nyine twaruheze hanze urugi. Mwihangane mugenda. Ninjira nkajya ibiryo. Mugenda ninjira nkajya ibiryo. Mugaruka nkakinga. Bana nawe ra. Niyo ndawe murashoboka. Mwe bane kuzitana bakira maze. Wankura neza ra. Gukingura nguhe ibiryo. Nta biryo. Nandi kukureba wumva n'inzoka iri kubirindira n'inzara afite n'ibiryo biri hariya biri guhora mu isafuriya. Uri urukunkira no ku mubyinnyi. Uzi ko buriya Yanatetse bya biryo. nahamagara n'abayobozi ngo twanakocorana nti. Nta kintu mvuze. Reka nkubwire. Yarasaze. Ntacyo. Papa Kidari yarananiye. Vuga n'ibyaha. Akoze kari kumwunajyane buriya mbonye nguye hanze iwawe wambwira ngo iki. Zana urwo rufunguzo nje kuzana za nyama natetse. Uramenye ntago naguha ngewe. Nimba utazanye umuceri inyama ambo hano ndi kubona ibishyimbo. Ibishyimbo ntubizane busingo. Ambo n'amashu ntuyazane. Uzane ifiriti n'umuceri n'uzane inyama. Singo. Zana urufunguzo nje gufungura. Ntago Cyane arumwimye kuko kizi ko hano hari ibiryo. Cyari umwibye. Cyagwibye Kidama. Se warutoraguye yawe ni ibiryo ngo Uzi ngo ntarugo. Niyo wapfa ukazuba ukagera ukanipfunapfuna. Uzi ko warusha kugira ute nyine utararuto. Andanguye ku kijo. Ntago waburiya. Cyane muje. Mutekereze vuba rero. Tugiye gutekereza ku byo turakora. Jewe muteka dubu umva rata nyamura ico kidubure singo ibijumba ibiro 5 Ibijumba ibijumba ibirayi aho nyine ibijumba babijyaga kuma. Bose mwe muri gusigana mubonye bibonetse rata. Mugende agiye gusaba ikosha. Nabyo ndategereze rata Mutegereze muteka bye. Wakicara dore wakicara bagiye mu bibangutse. Ariko uzi basaba ibijumba. Uziko iyo umuntu yasinze avugisha ukuri. Amanukanye na muzehe mvuye ku misiyoni yasinze. Arambwira ngo rero shaka. Kamugiranaga amabanga. Arambwira ngo ndana abantu yahaye ntagira ikintu mukoresha. Arahabanyaga. Ariko numvisha ariko cyo rero mwana twe tubaga inshuti bunyigurije nka 2 nanje nje kubumba niyo yasanga harimo amatafari 15 niyo nahemba umukozi agiye kuhanyaga. Nasa amatafari 2 mwana ari ugura bumvije amatafari ngo bagiye kuhagurisha. Abanje ko ndi kuhakora. Nanje ndabamwica nanje aragira ngo nubatse nukuri danagara hajoro. Iyo yasinze ni nomyerero. Abafite gahunda ari kuvuga byose. Ko inzoga yo ukuntu zikoresha. Yashizemo sha. Muze waje kugushiramo 100 se. Jesus! Nje ibikorwa bimeze neza. Nanje ibikorwa ndabifite na nje nyafite kuri telefone. Ariko uyu mwana akashakaga kuturusha ubwenge. Kazongera gushiramo irindi cupa rwose. Oya nituza turahangana twese turagushirira. Tunakwereka ibikorwa. Oya rwose ntabyo gusengerera nje nshonje no kugusenyera. Ejo nari nasinze buriya nuko. Mugana bunda go kugwana twaje kuya cyubu. Oya nje kaduki natabura mu mufuka nkaguhereza n'inoti. Na nubundi yaguhaye kwibuye ubundi wewe urerekana ikihe gikorwa njewe. Meruka narabahaye ahantu ho gukorera ibikorwa mukabyaza umusaruro. Aho ngaho rero iyo ngingo ugezeho. Buri wese agomba kunyeka ngo yahabyaje iki n'iki iki n'iki iki n'iki iki n'iki. Paka umwaka wose ushira. Yewe nditekera inzu yawe. Ndananje mamaje kumeramo ibyatsi. Ibyatsi atarakize. Ibyatsi nibyo wabagaye waka. Oya hamaje kugwiramo ibyatsi. Tumaje Gashara haraje njewe mugihe mfitemo amatafari gageze nko muri 5. Ariko ubwo impamvu naharaje. Yewe ubwo ndi no gusiza se. Tujyana cyo gifite amafaranga. Ubu wewe uramwereka ngo ubona saga atarakoze ibikorwa bya kigabo. Njewe ariko amatafari 5 uko mbwizeye. Buriya byatsi birimo byose wabyahira ukabimara. Jewe amatafari arimo menshi. Ariko nitugerayo inzoga zikena gufata utanyaga akira 100. Bakongerera ntabyo kunyaga jewe. Mwana z'ubwenge ni nka se sha uri nka se sha. Kamwerekere ugiye kumvikana. Wenda narya sha. Winjira ngadusohoka isafuriya y'ibyo hano. Wenda herwa nyonga. Winjira nyine ugadusohoka ibyo hano gutya isafuriya. Aha naguza bigiye ko nizahane. Ngara tuko bagu ari oya naruhande rero. Sabira rugiye he. Ntabwo gifite cya kiri kutuderanga. Amba warutaye. Aba ntabwo nawe. Oje narubonye yararufite. Ngaho naruzane rero. Sharwana ndashonje. Nakuvuze ko nemba niyo ku kazi. Ese ndabuza ni wanyi. Nawe nawe niho byiteye. Mwakinze inzoga mutatira. Hano ubundi ninde wahiba hano ari ku mudugudu. Kane waza ni wanyi cyane. Ufite se no kurufunga. Noga ni nawe ataburando kabona. Uja no kuntu kiri wanjye se kandi nubwo none n'inkoni zirazamo ndi wanjye. Reka wumve. Inkoni ziri kuzamo nganga. Numva rimwe mwiruhanga we. Si bya birarawirirwanaga na byose harahiye. Nkoresha amatwi njyewe. Ubundi hari wagiye kunywera hari wagiye gukora iki. Hari wagiye kunywera iki. Hari igikombe mu kazi sinjye. Arare kwanga kuhava ni imyenda ivuye mu kabari. Kwanga kuhava ni iyi pasi nateye ubona bivuye mu kabari ko mvuye mu kabari. Ndaruhande. Ntabwo yakingura. Akampereza ibijya gasata zona nk'isafuriya. Ati. Inkweto ziri kumvamo. Reba se ko ariko maze kintu. Ngene imfunguzo zanyu ntabwo Wese mwereke. Oya. Wese nyine nkwereke. Imfunguzo zanyu ntabwo nzimenya. Dore urufunguzo ni rwari rwo mu cyumba. Kumva se wavuze ngo ufite inzara nk'iya baburanyi. Nga nkwereke. Kandi ndi kureba ari izanjye. Nyine kiranyura. Ntabwo ari inzara wasanga nkaho hari atari. Akiba. Haya, dore izi ni za zindi zanjye. Ntabwo mfashije. Kankwereke nyine aho kato ureke nkwereke. Byarahonze. Ntabwo komana yanjye. Izi ni izo mu cyumba cyanjye rega. Sururu ni ukuruma kandi natetse ifiriti Ngo ndebe. n'inyama. Murari ikiro cyose cyuzuye ibijumba. Arakwicara guhitana. None ndababwiye. Nge ndababwiye. Bo. Reka amafungurire. Ntegereye amafungurire winjire. Ntimureke nashaka afungura. Hagarara hariya yigoye. Mwigamire. Amagarara ahangaha. Urakigwishije haze gahwera. Gapfaye inzoka nk'iyanuza nk'iya bamanasha. Ago Ariko umuntu ajya gukingura inzu itari iye gute? Gerema ariko ugume hanze. Zinyaho utaraguye se. Inji ndahita nirukanka. Kundusha ubwenge ndi iwanjye mwa. Urabihagaze. Nuruhera. Cyabishobora. Cyohoje. Njye kuzana ibiryo. Mbese wowe kuri kwitanguranwa. Ndajya ku bya mbere nyine. Njya mbere se. Urugabo rwarasaze. Biri hese biri. Rimwe, kabiri, gatatu, masondo. Uzana hano vuba. Masondo. Genda nta bigenda guha. Ugaje mukora mundusha ubwenge. Kandi ikingiranye. Uzansange mu rugo. Munzane n'ibiryo byanjye byuzuye indobo. Nta soni. Ntabwo nzajya bafungurira. Cyangwa tukingurire. Cyangwa kwihangana. Hano muri leta tukingiranye.